Igisirikare cy’u Rwanda cyinjije mu ngabo abasirikare bashya bari bamaze amezi arindwi mu myitozo mu ishuri rya Nasho mu Karere ka Kirehe. Aba basore n’inkumi basoje amasomo yabo nyuma yo kwerekana ko bafite ubushobozi bwo kubungabunga ubusugire bw’igihugu bakoresheje intwaro n’imbaraga z’umubiri wabo. Umugaba mukuru w’ingabo z’u Rwanda Lieutenant General Mparaka Muganga niwe wabinjije mu gisirikare ahagarariye Perezida Paul Kagame, umugaba w’ikirenga w’ingabo z’u Rwanda. Ijambo rya Lieutenant General Muganga yashimye aba basirikare binjiye mu ngabo, abasaba gukoresha ubumenyi bahawe mu kurengera igihugu cyabo.